Reka turirimbe indirimbo ya Rayon Sport twumve. Wagikona we, wagikona we, wabusize nk'uruki musozi, aho ni wari ruvumwa, amakipe waribye, abasifuzi uragura, urashaka amadorari, none dore urayabuze, ugenda amahoro. Bamuhagara, muhagara. Abafana ba APR, njya kubaririmbira indirimbo nawe muri he? APR twagiye muri Rayon, rurakinga batanu n'abariyo, dore inzara irabishe. Muri Rayon rurakinga batanu n'abariyo, dore inzara irabishe. Muri Rayon rurakinga barindwi n'abariyo, dore inzara irabishe. Muri Rayon, muri Rayon rurakinga batanu n'abariyo, dore inzara irabishe. Ntabyo uzi ko mfite umugore hajya? Wigo. Umwana. Yigo. Buriya kuva na kera naramuhoranye. Oya se. Umunsi wa mbere. Wajya kubimakanira kumba hari. Oya, narabikubwiraga ahubwo ukabona sinamutunga. Ese muri mu Rwanda? Kuva ku itangiriro rya mbere mpura nawe nari mfite umugore. Urambeshye. Oya, kuva ubonesha amaso yawe. Uri ufite umugore? Njye nari mfite umugore. Mubana mu rugo? Mu nzu ari ugutunze. Oya. Mva urongere ku mwana wawe. Ntabyemera te. Waretse nkakwereka nyina. Icyo ushaka. Nkwereke nyina. Ngo ariko ni mwiza koko. Umva. Keretse rwamo urusenda rwamo. Ntabwo tumushyira kuri kamera. Oya, ntabwo tumushyira. Njye uranyerekera gusa nirebere, uzabikora wabishatse wenda ubutaha. Gusa hano ho nagira ngo njye nshire amatsiko gusa. Oya yama, umugore ni wawe? Reka ndebe ngera nyereke. Baba nyereke bwa kabiri bwonyine sino sinzaza humura. Je gusanga Yesu Kristo kugira ngo atubure ibintu yarakeneraga sampo. Urumva? Sampo. Yesu Kristo atubura amafi yarababaje ati musigaranye ngahe? Niba baramubwiye imwe atatu ati muyazane, arayatubura. Yesu Kristo ajya gutubura umugati yafashe ibuye arigira umugati, amazi yayahinduye divayi, bivuze ngo yakeneraga sampo. Ubwo nta kintu yagufasha, nta kintu. You are bad guy. Stop it, juju be that. You don't know. Hey! You say they why? You are bad guy. Baby, rero waranyabye se nahinde nimero mbonye utanyitaba, ariko ubu niwo kwitaba Imana we. Utangiye kumbwira ngo ufite akazi kenshi aho amaze kunshyira mu rumende rwawe. Mbere ko utambwiraga ko ufite akazi kenshi, uretse kugira akazi kenshi aho wateye mu rumende rwawe, vayo urukuremo ngo umukora rimeze ubone kumbwira ko ufite akazi. Ndashaka kumpa amafaranga ngo yiki yiki se akusubira ikigoryi. Ejo abaturanyi batetse inkoko, umwana wanjye yenda kuvamo, yagarukiye mu matako. Uyu munsi bakaranze inyama, matirisi yanjye yarivuyemo ivanamo n'umwana wawe. Naciye ku kabari ahantu bacuruza bateka akabenzi, akabenzi karampumurira. Ubu narwaye ubushita umubiri wose, narwaye ibiheri kubera kwishimagura atakiye kubura akabenzi. Mpereza amafaranga ibyo bintu byose mbigure mbishyira mu mutima wanjye ubone gutuza. Binsaho ugahabwa akato nayo yakubwiye ko aho ukora nahapirije nahamenye, uranga ko yamandaza kuguteza ababosi bakwirukana. Kegera gusa ngo naso ntatera inda, gaterwa amacuma acanye, gaterwa imishito. N'ubundi we baragutura so ugaturika inkingi z'umutima we. Ahubwo nurumva ngo nta mafaranga ufite, tujya guhura ko wabashije kubona ayarogi, ukabona kugurira inkoko, ukabona kugura icyo kunywa, ukabona nayo kinini nubwo kitakoze. Akanya gutangira kuvuga ngo nta mafaranga ufite, ugafatwa n'igicu, ugafatwa n'isereri idakira, ugahinda umuriro. Nta mafaranga, ndashaka amafaranga nutayamange, ndakeneye igitenge zawe ngaho nkareka ukuntu mugira umwana wo mu nyiginyakazi, ndakureka ibintu ngo ashira umutima. Urumende wanteye muri urampangamisha. Akajya n'urusange bajya kuntera hano urumende rwantegetse kurya izi pizza zose, akarya umunsi akarya ibikuta. Ariko ubu ngubu ni ibingibi wakambwiye nkuzaniye. Genda ukuremo box unzanire nihumurize njye niyikiza n'ibyo umwana yantegetse wakumbira mu gikoni.